Bizazamo. Shyira umutima mu gitereko kamuntu. Ngo ntabwo fanta. Turahana. Umwiki simbizi ko yumva. Simani, ni twebwe twahangayikishije ibintu byose byo muri ino nzu yose, tuba twishyuye bill ifatika. Baby. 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 Ariko uyu muntu Akantu k'urukundo nyine. Chérie, nkubwiye akantu k'urukundo. Siko mubwiye se, mubwire akantu k'urukundo. Chérie, ndagukunda. Haguruka mbikwereke. Chérie, haguruka. Baby, haguruka. Wabaye nk'igishyitsi kudahaguruka. Museme yatangiye. Chérie, uramubwira urukundo ngukunda. Turavuga batumva. Nareba. Yewe. Sibyo? Wadusanga kuri Ah, amamaza filimi sasa. Yes, nk'uko mutubona turi abasore beza n'abakobwa beza cyane. Uyu ni chérie wanjye n'umugore wanjye tubana mu rugo. Njye ntabwo ndi single. Duca kuri channel yitwa Papa Kenji TV, ariko hakaba hari indi twakoreragaho yitwa Kazori Films, iriho ibice bya mbere. Ushobora kujya kuri Papa Kenji TV ugasangaho ibice guturuka kuri 9 kuzamura, ariko ushaka guhera ku gice cya mbere wajya kuri Kazori Films, ukareba ibyiza biriho. Filimi yitwa Urukundo rw'Ukuri. Niyo mpamvu ndi kumwe na chérie wanjye, turakundana, yego. Subiramo ku kantu. Ntabwo ashaka guseka, nanjye nari nsetse, yabuze gato. Subiramo ku kantu rwose. Subiramo ku kantu. Mwaduteresha rero, mwaba muduhaye pasi. Ah, ndi kumwe na chérie wanjye hano dukundana cyane. Yabyemeje. Iki ni ikimenyetso cy'urukundo rw'ukuri. Twageze ku bandi bari kubimenya. Kuri phone. Tujye kugera dute? Tugiye gukora iki se? Yarebesha kamera aha ngaha. Yarebesha kamera aha ngaha, yamubuze. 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 Chérie wanjye rero akaba ari kumbwira ngo afite ibitotsi, ngo tujye kwiryamira. Ngo namukereje, ngo arashaka kujya kwiryamira. Ese ko yagushinjiza ko ngo utazi gushaka amazi? Umva. Ngo ntabwo azi guhinga. Naguze ikigega, ntabwo yari abizi ko naguze ikigega. Hano hari ibyumba bizima. Ukagenda ugakubitamo kamwe ku Icya mbere ni urukundo rw'ukuri, kandi arankunda. Ahubwo tugiye gutaha, tuba mu rugo. Ahubwo bye bye. Yes. Ndimo ndabwiriza egera cyane. Wahungutse muginga. Wakwegera cyane, ariko ingwatira. Itagusumbuba. Nanjye ngiye kugushyiramo mikoro. Icara. Ni yanjye na chérie wanjye. Inyeze. Iyo mikoro. Kamera zifite ubutumwa. Nibwo babasoje bageze kuri aho. Ese turatuvuga cyangwa tuba dukora ibikorwa gusa? Muterete bya nyabyo, uko utekereza gutereta nabi. Ni akantu karimo kubona kwamamaza filime. Already nyine ntabwo ari ibya nyabyo, ntabwo ari ibya nyabyo nyine, ni ugukina. Mikoro irakurura cyane. Ndi kubafata. Mvuge gakeya. Hi, baby. Hi. Meze neza? Ntacyo kiragenda. Mukuru nayo ngukumbuye. Muri kutwumva? Okay, none reka. Mukora mutagize mumere nkona. Okay, reka bitangire. None se meze bo? Cyane. Uri gutekereza iki? Aka kanya tu keza. Sha, nta kintu cyiza kimbera cyiza nkacyo. Yego. Yeah. Si ukuntu usigaye warabaye mwiza cyane se. Yego. N'inyuma. Oya, hapana, ndi kuvugisha ukuri bwawe. Nuko. Yego. Muri gukina filime muri ntabwo ari filime. Serious. Bari muteye. For sure. Emenya ikibazo usigaye. Mwana wakatinze mwana. Komeza abana. Muboneka hema. Bareke nitwe dusigaye. Ari twebwe. Ni mwebwe. Reka ntegereze hano kamera. Nawe turebe. Nyajya Niba ugiye kumwitereta. niba ugiye kuntereta. Nagutereta. Ariko uraba uri kwanga wowe. Uri kugorana wibebeje. Ntabwo njye nabyemera. Mwegera ushaka no kumusoma byanyu. Tera intebe undebe. Nari intebe gutya. Yako mwegera ni nka bariya mwana. Ndapfuye, ndapfuye. Igira hino, igira hino. Igira hino ntari. Gute? Gutya. Uko aho. Na mikoro zimaze areba. Aha. Agisha. Yanereta. Nereta, nereta wowe. Ibyo bifate nk'iduhayi. Wanereta, wanereta. Ntabwo uzitereta undi. Muryameho mwana. Haguruka ugende umwicareho byanyabyo aho yicaye. Njya mwicareho. Ugende umwicareho. Anyicareho. Ibintu byo kunyicaraho mwana. Yego Yesu cyo. Reba neza nyine. Bariya kundeba. Amaboko byonyine ku musoma byanjye. Ari gususumye. Mari na kubara tukiterana. Wakomeje, wakomeje. Komeza mwana. Barasoje. Basi babwira aho badusanga niba kuri cyangwa nereta. Ubwite narakukunze ariko nari nkubonye gukeneye. None se ngeze ndi be wawe. Musome. Basubira byakunaniye kundereta. Nese byakunaniye waneze. Waneze. Basi babwira aho badusanga. Bigenze. Nawe kwiboneye mu muhanda. Nubona kwikundiye. Umuhanda. Oya. Sheri ndamufite. Yego. Oya, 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 jye. Oya. Ntabwo ikibazo kuko n'abandi maboko wambonyemo isoni urakabye nawe. Nakubonyemo isoni nyinshi pe. Ariko urazigira. Niyo mpamvu utamba nako kamireka. Kandi uri umwana wa pasiteri. Tambukire nawe. Tambuka. Kubona ari fresh se. Aha ntarebe kabisa. Ndi kubona ari neza. Cyane. Ngwino nyegera ntarebe. Come on, come on, come on, come on. Ngwino. Murambona se. Cyane. Nyine. Urumva se. Sida. Yari AI. Ni iPhone. Aya ni abandi. Ni Tekino. Tekino. iPhone se y'iri joro ifotora neza abakunzi bo iPhone. Ishize pineapple. Ese kamera buri iri kuba. Amajwi se aragerayo. Tubabwire gake. Tubabwire gake. Urukundo rw'ukuri badashyigikiye. Babashyigikiye ku rukundo rw'ukuri byanarangiye. Ubu byarangiye. Nese niba ntibabashyigikiye. Si gute batadushyigikiye? Kuri uriya muhungu uzamubwira agabanye uburaya. Ariko buriya nabyo biracuruza. Uzamubwira agabanye uburaya muri filime. Ako muri filime Buriya rero iyo umuntu ahuye n'abantu b'abapasiteri cyane noneho buriya iyo uhuye n'umuntu w'umupasiteri ntaguhe ituro cyangwa se ntaguheshe umugisha. Menya ko umupasiteri atemewe. Yego. Abo muri filime baremewe. Ni igihuha. Yakora biremewe. Igihe cyose uzabona n'umupasiteri ntaguhe ituro uri kumva? Nakwaka ituro. Fatira kano kantu mwana. Kano kantu mbanze ndabura abapasiteri bose ngo mu biganiro. Dufatire video. Ngaho komeza. Yego. Ushaka iki muri make? Yego, urukundo rw'ukuri bagomba kurumenya. Nese ubundi ukinira muri filime y'urukundo rw'ukuri, urarugira? Yego, ugenda rugera. Ukina uri inde? Pasiteri. Pasiteri? Pasita Emi. Pasita Emi. Shaba pasiteri baragwira, ubu ushaka kwibisha izina Pasiteri Emi. Rirakora. Ni ubwa mbere numvishe umupasiteri witwa Emi. Umwihariko. Ariko iyo uhuye n'umuntu w'umupasiteri, burya igihe cyose naguhesha umugisha, icyo ni icya mbere. Ukagenda nta na 5 aguhe, nta 10. Kumvuga amafaranga ukobika umutwe, shefu. Pasiteri niwe utanga amafaranga. Umuhesheje umugisha, urumva, iyo uhuye nawe n'uwo mupasiteri, cyangwa se iyo uhuye na pasiteri uwo ari we wese yitwa pasiteri, ntaguhesha umugisha, urumva, aba agomba kugusiga amavuta Imana yamusize. Reka nkubwire. Mbese muri make ni igikundiro. Reka nkubwire. Bivuze ngo, buretse gato, buretse gato, bivuze ngo rero niba uzi ko ukina muri filime y'urukundo rw'ukuri, ukaba uri pasiteri, bivuze ngo n'abakinnyi nyine nabo jya ubohereza ku rukundo rw'ubupasiteri, kugira ngo noneho bazakure bavuga ati: "Ndashaka kuba nka pasiteri." So bivuze ngo rero nanjye ugomba gukomesha umugisha nkitetera, nanjye nkitwa Pasita Rukundo. Ni ukuvuga ngo urukundo, reka nkubwire, Pasita Emi ikintu ashinzwe ni ukukubwiriza. Ngaho mbwira. Akakubwiriza icyanditswe. Icyo nababwira, abakunzi banjye, mukurikirane filime Urukundo rw'Ukuri, mubashyigikire. Ni team tumaze gukorana ikiganiro, ejo saa 3 kizaba kigeze kuri YouTube ya Rukundo Empire. Hanyuma mubashyigikire, ni team nyine nabonye nk'uko nyine bakina ibintu by'urukundo n'iki, nanjye noneho urumva Badukunde. Urumva nanjye nitwa Rukundo. Ewe. Mu Kinyarwanda ubwoko bwawe gusa birasabirana. Nta kuntu waba witwa Rukundo ngo urukundo rw'ukuri ubure kudufasha Urumva kandi udukundishe n'abantu. Naje kubashyigikira muri make. So mubarebe, mubakunde, abantu nyine bakiri kwiteza imbere, ariko mubarebe, mubakunde, ibyiza biri imbere. Cyane cyane niba wumva wifuza gukina muri filime yabo, uyu niwe manager, niwe boss, niwe boss, niwe boss, akaba ari na pasiteri, Pastor Emi, azaba ahetse umugisha. Pastor Emi, nizere kuramba ku mavuta. Amavuta ugomba kuyafata. Kugira ngo amavuta. Amavuta. Oya, bivuge neza. Faya. Oya, bivuge ngo amavuta. Amavuta. Simba ko wemewe. Amavuta kera, umugisha w'Imana. Byari ibyo. Byarembye.